Rusengero. Kuramya no guhimbaza Imana ni kimwe mu bihe byiza biranga amateraniro y'abera. Umugoroba umwe, umusore Gakuba yari yayoboye iteraniro mu kuramya Imana mu rusengero Abatoranyijwe Church. Korali iririmba injyana nziza cyane. Ijwi rya Gakuba ni ijwi rigaragaza ubuhanga, ko ari impano ye koko. Ariko iyo ubonye mu maso he, ubona ko hari icyo anyotewe kuva ahera. Agerageza kumwenyura, ariko akumva afite umwuma mu muntu we w'imbere. "Benshi bambwira ko mfite impano, ariko muri njye mba numva hari icyo mbuze." Rimwe na rimwe iyo amateraniro arangiye, abakristo barataha, ariko we akaguma mu rusengero asoma Bibiliya, yumva hari icyo anyotewe. Umunsi umwe yasomye igitabo cye Byakozwe n'Intumwa, igice cya 4, rigira riti: "Bamaze gusenga, aho bari bateraniye haba umushitsi, bose buzuzwa Umwuka Wera, bavuga ijambo ry'Imana bashize amanga." Iryo jambo ryamukozeho cyane, nubwo yari asanzwe arisoma. Ijambo ryavuze ko bujujwe, ntago bahawe, barujujwe. Hari icyahise gihinduka mu maso he. Gakuba yakomeje gushaka Imana cyane, ayisaba kubatizwa mu Mwuka Wera no kuzuzwa, bimushoboze gukora umurimo w'Imana adakoresheje impano gusa, ahubwo impano ye igasigwa, akuzuzwa imbaraga, bigatuma aba umuramyi ukorana n'Imana. Icyumweru cyakurikiyeho yayoboye amateraniro y'abera mu kuramya no guhimbaza Imana, ariko kuri iyo nshuro harimo itandukaniro rikomeye cyane. Huzuye Umwuka Wera, abantu batangira gukorwaho, abandi barapfukama bahimbaza Imana, abandi batangira gukira indwara. Ubwiza bw'Imana bwari buhari byuzuye. Nyuma y'amateraniro, Keza yaje kumubaza: "Ese uyu munsi ni izihe mbaraga wakoresheje ko bitari bisanzwe?" Gakuba amusubiza yitonze ati: "Genda usome Ibyakozwe n'Intumwa. Umwami Yesu yabwiye intumwa ze ati: 'Mugume i Yerusalemu kugeza igihe muzambikwa imbaraga, nibwo muzaba abagabo kumpamya.' Rero naje gusanga gukorera Imana witwaje impano ufite ntacyo bikora mu isi y'umwuka. Igikenewe ni ukuzuzwa Umwuka Wera, hanyuma ukaba igikoresho cyerejwe Uwiteka. Uyu munsi benshi bakeneye umuriro, bakeneye gusigwa, ariko ni bake bashaka kuza ku gicaniro mu gusenga, mu gushaka Imana, mu kwiga ijambo ry'Imana. Impano ntabwo ari imbaraga. Ugusigwa guturuka ahera hayo. Dushorere imizi mu ijambo ry'Imana, tugume mu bwiza bwayo, impano zacu zegurirwa Imana. Nta kabuza umuriro w'Umwuka Wera uzamanuka kuri twe." Shalom, shalom.